turabasuhuje bakunze ibiganiro byacu mwe mukurikira ijuru ntirikorerwa TV. Turabasuhuje kandi turabashimiye muri inshuti nziza. Ubaye utarakora subscribe wabikora kugira ngo dukomeze tubane mu biganiro kuko ibiganiro byacu arakagaruka. Uyu munsi murabona ko turi benshi muri studio zacu, twabukereye twese twiteguye kuganira namwe. Twizere ko namwe mwiteguye kwakira ibiganiro no kuduha comments kugira ngo namwe nyine dusangire ibiganiro. Njye uvuga ni Emile Nshimiyimana, ndi umwana w'Imana, nagiriwe ubuntu n'Imana imbyaro bwa kabiri biciye muri Kristo Yesu, we wabaye impongano y'ibyaha byanjye byose, bityo mbumuragwa w'ijuru, nkaba ndi mwisi nzi neza ko iwacu ari mu ijuru. Nishimira rero no gutangariza abandi iyo nkuru nziza yo mukiro w'abari mwisi, na niyo mpamvu nicaye muri studio kugira ngo nawe tuganire. Ndi kumwe n'abavandimwe batandukanye, ngira ngo nanone babaganirire, babakire, babibwire kugira ngo twese tuze kubana mu kiganiro twamenye. Reka mpere iburyo bwanjye unyegereye, dukomeze twese tubibwire ubundi twinjire mu kiganiro nyirizina. Murakoze, ni karibu nanone. Murakoze cyane kumpereza ikaze muri studio kugira ngo dukomeze dusohoze iby'umugambi w'Imana. Amazina afite hano mu isi ni Mutagatifu Mugemana Andre, nkaba ndi umuvugabutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Ndi umuntu wahiriwe, ndi umuntu udasanzwe. Mu by'ukuri iyo ngenda mu isi njye nafite umubiri, ariko hashingiye n'icyo nakorewe muri Kristo Yesu, ntabwo nkifata nk'umuntu usanzwe. Ntabwo nkitekereza mu bisekuru, ntabwo nkireba imyaka mfite ku irangamuntu, nta nubwo yewe nkirebera ku babyeyi bambyaye. Namaze kumenya ko umubyeyi wanjye ni Imana. Ndi hano mu isi rero nanjye nzi neza ko mfite ijuru bidasubirwaho, nubwo atari ko navutse ndi umunyabyaha, ariko namaze kumenya igikorwa Yesu yakoze ku musaraba. Icyo nicyo rero kimbesheje hano mu isi, ndetse ni n'umuhamya wacyo. Na hano muri studio rero mu kiganiro turi buze gukomeza kugirana namwe, muraza kurushaho kumva umugambi w'Imana yari ifite kuva kera kuri njyewe, ariko no kuri mwebwe, kugira ngo mube hano mu isi mufite amahoro, muri mu mwuzuro w'Imana yashakaga mu bitekerezo byayo uhereye kera. Murakoze cyane. Imana ishimwe cyane. Nanjye ndasuhuza abakunzi b'ibiganiro by'ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana tunyuza kuri YouTube channel ijuru ntirikorerwa TV, no ku zindi mbuga zigiye zitandukanye, TikTok, Instagram, Facebook, no ku rubuga rwa WhatsApp. Naho amazina nayo ngayo. Nanjye amazina yanjye asanzwe ni Musabyimana Yosefu Mugisha, ariko navutse ubwa kabiri. Navutse ubwa kabiri, ndi umukiranutsi mbikesha igikorwa Imana yankoreye muri Kristo Yesu. Turakomeza kubana uko umwami akomeza kugenda adufasha. Murakoze cyane. Nanjye nshimiye Imana ko yongeye kumpa amahirwe yo kugera muri studio y'ijuru ntirikorerwa. Nyene abadukurikiye tuba dufite nyene umugisha ukomeye wo kuza imbere yanyu kugira ngo tubabwire ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Duhishura nyene icyo Kristo Yesu yadukoreye. Amazina yanjye ni Muhanuzi Filipo, naye ndashima Imana ko nagiriwe neza n'Imana ikambyara nkaba ndi umwana wayo, ariko nanone ikampa umurimo wo kuyunga n'abandi kuko yabanje kwiyunga nanjye. Ubwo nyene nanjye ndi umwana wayo, ariko nanone ugenda uvuga ubutumwa bwiza bw'iyo neza Imana yangiriye. Rero nanjye ayandi mazina Imana yampaye nuko ndi umukiranutsi, nduwera nk'Imana. Imana ishimwe. Mu by'ukuri biraduhimbara cyane, biratunezeza kuba turi kuvuga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ubundi deja kuba ari ijambo ry'Imana ubwabyo birihereza atari ry'abantu ryarikomera mu rugero rwaryo. Noneho tekereza sibyo, urumva ko ari ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye kuba twaragiriwe icyizere n'Imana, ikavuga ati mbagize n'abaporte-parole.
mbagize abantu bemerewe kuvuga mu mwanya wanjye muri make nabo kumpagararira yego mwambaye umubiri Yego. muri kumwe n'abayambaye Yego. kumva Imana kuba ari umwuka yabonaga ko bitaza kumvikana kuba yajya ivugana n'abantu ari umwuka ivugana n'abambaye umubiri ihitamo rero ubwayo kutugira abavugizi bayo ni ukuvuga ngo iyi mibiri twambaye nanone ifite agaciro gakomeye hari abantu byo bapfobya imibiri yabo ariko uyu mubiri wanjye muhereza agaciro ku mpamvu y'uko ari ubuturo bw'Imana ubwo urumva rero turi abantu badasanzwe cyane icyo Paul yavuze ati nubwo tugera dufite imibiri nk'iy'abantu ariko imikorere yacu imivugire yacu imitekerereze yacu ntago ari nk'iy'abantu ahubwo twebwe dufite gutekereza kwa Kristo Yesu ubwo ni twebwe rero Imana yashimye ko isohorezamo gahunda zayo zose ubwo ntawe ushobora kumenya Imana bidaciye mu w'Imana irimo ubwo twambaye imibiri ariko mu by'ukuri nyine turi Imana zambaye umubiri amen amen ni ikintu gikomeye nk'uko abivuze umuvandimwe Mugemana umubiri wo ni nk'uw'abandi yego umubiri ni nk'uw'abandi bantu bose ariko itandukaniro gusa riba kuwugenderamo kandi no kuwukoreramo n'itandukaniro rivukira ariko byose tubivugiye kugira ngo tubabwire ukuntu tunezezwa no kuba Imana yaratugiriye icyizere kugira ngo tube abantu bo kuvuga ariko dusohoza cyangwa dusohora iby'Imana ishaka kubwira abantu mu gihe nk'iki urumva twarayizeye nayo itugirira icyizere itugabira umurimo wayo ntacyo twakoze ahubwo irawutugabira kugira ngo noneho bikunde kwibasha gukorera muri twebwe kugira ngo ikomeze ihamagare benshi nabo bamenyiwe neza yayo nicyo rero tuba dushinzwe gukora amen bitumye mu by'ukuri twanaganira n'abadukurikiye kugira ngo turebere hamwe ubundi umuntu wese mu isi ahari kuyihe mpamvu cyangwa yari akwiye kuhaba kuyihe mpamvu ubundi koko Imana nk'umuremyi byumvikana ko yaremye umuntu ariko ikwiriye kwigaragarizamo yaremye umuntu ikwiriye kubyaza se umusaruro iyo umuntu yubatse inzu iyo umuntu aguze imodoka n'ikindi kintu n'umwambaro ubu ukikoreye kugira ngo ukibyaze umusaruro n'Imana rero nk'umuremyi waremye umuntu yamuremeye kugira ngo imubyaze umusaruro none rero umuntu la valeur cyangwa se agaciro k'umuntu gashingira ku musaruro wamuremye amubyaza cyangwa amubonamo yego sibyo turagira ngo dusobanure agaciro ko kubaho k'umuntu yego nakahe ni gute umuntu yabaho kugira ngo abe yizeye ko ubuzima bwe bufite agaciro kuko ntibushobora kugira agaciro butakagize kuwa butanze nicyo cya mbere abantu bagomba kumva ntibwagira agaciro budahereye kukagirira uwabutanze siko bimeze turagira ngo tuvuge rero mu by'ukuri intego yo kubaho ni iyihe intego y'ubuzima ni iyihe kugira ngo abadukurikiye banisuzumire muri ryo ko twababwiye ko twishimira kuba les porte parole b'Imana turi kuvuga mu cyimbo cyayo cyangwa se no mu cyimbo nk'aho twayisimbuye ahubwo niyo ivugira muri twe abantu bakunda kumva Imana ivugana nabo Andre abantu bakunda kumva Imana ivugana nabo tugira ngo abantu bumva Imana ivugana nabo ibabwira ngo dore icyo mbifuzaho kugira ngo mubeho ubuzima bumfitiye umumaro dore uko mwari mukwiye kuba mumeze kandi ubwo buzima bufitiye Imana umumaro ni nabwo bufitiye nyirabwo umumaro ngira ngo ni ikintu gikomeye iyo titre abantu ntekereza ko bayifitiye amatsiko ariko reka banayagire
ubundi umuntu wese abaho mu matsiko. Umuntu abaho ariko yumva kubaho kwe hari icyo kwari gukwiye kuba kuvuze, kandi buriya n'Imana kugira ngo ijye kurema umuntu ntabwo yamuremye ari ibintu biri aho ngaho gusa itatekereje. Yafashe umwanya munini cyane wo kurema umuntu, ndetse inanamurema bitandukanye n'ibindi byose yaremye. Icyo ni icyerekana ko umuntu ni ikintu kidasanzwe, ni ikiremwa kidasanzwe tudashobora guhwanisha n'ikindi kintu. Bivuze ngo umuntu ni umutungo udasanzwe w'Imana, ku buryo Imana nawo iwuhanga amaso, cyangwa biravuga ati yenze kumugira nk'Imana haburaho hato. Urumva ko umuntu ari munsi y'Imana ho gatoya. Bivuze ngo afite ubushobozi budasanzwe, afite ubuhanga budasanzwe, gusa icyo Imana igenda itumenyesha ni ukubyimenyaho, kandi iyo wamaze kubyimenyaho binaguha no kubigenderamo. Ubwo rero gukenera kumva Imana, n'ubundi nyine abantu barabakomeza batege amatwi iki kiganiro gihishura umugambi w'Imana ku muntu. Ntabwo waremewe kwicara gutyo gusa, ntabwo waremewe kubaho udafite intego. Mu by'ukuri hari icyo Imana yakuremeye ukwiye kumva, bityo nyine nawe ukabaho mu mwuzuro w'Imana yagushakagaho. Umuntu ni ikintu gikomeye cyane, ni umutware w'ibiriho. Urebye uwo dukomokaho Adamu, ubwo twagiye uwo dukomokaho Adamu, bivuze ngo nta n'itandukaniro ryacu nawe. Niwumva Adamu umwanya Imana yamushyizemo, ujye umenya ko ari wo mwanya Imana yagushyizeho, kuko icyo Imana yaturiye kukomoka kuri sogokuru wawe burya ni wowe yacyaturiragaho, imuhereza ubutware n'ububasha bwo gutegeka ibiri mu isi byose. Burya umenye ngo ni wowe yari buhaye. Ikibazo gihari ni ikihe rero? Ni ukutimenya. Aho rero wari winjiye, ndagira ngo tuharebe. Ubwo twinjiye mu mugambi w'irema, umugambi Imana yari ifite iri kurema, sibyo? Ubwo niho tugiye kujya, turema umuntu ase natwe, hanyuma narangiza atware, kuko ndumva ari wandere yararimo ayobora. Sibyo? Hadusomere imitangiriro. Yego. Umurongo ni 26 wa 27. Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 wa 27. Imana iravuga iti tureme 25. Imana irema inyamaswa zo mu isi nk'uko amoko yazo ari, n'amatungo nk'uko amoko yayo ari, n'ibintu byose bikururuka hasi nk'uko amoko yabyo ari. Imana ibona ari byiza. Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu, ase natwe, batware amafi yo mu nyanja, n'inyoni, n'ibisiga byo mu kirere, n'amatungo, n'isi yose, n'ibikururuka hasi byose. Imana irema umugabo, Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. 28. Imana ibaha umugisha. Turi kwisobanukirwa, turi kumenya icyo turi cyo, ariko n'umugambi wacu. Imana ibaha iki? Umugisha. Imana irababwira iti mwororoke, mugwire, mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo. Mutware amafi yo mu nyanja, n'inyoni, n'ibisiga byo mu kirere, n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Amen. Amen. Ikintu nakomezaga kumva ni uburyo Imana yaremye ibintu byose. Mbere yo kurema umuntu yabanje kurema ibidukikije cyangwa se ibimukikije, ibona ni ibintu byiza cyane.
ariko mwumve agaciro nanone Imana yahaye umuntu. Mu by'ukuri Imana irabiremye ibona ni byiza, yari ikwiye no kubibera umutware wabyo kuko bifitiye ubushobozi. Ndiwumva yari ifite ubushobozi n'ubutware nk'ibyiremeye, yari ikwiye no kubigenza. Ariko wumve agaciro yahaye umuntu, yaravuze iti reka tureme ujya kuba mugenzi wacu, tureme umuntu agire ishusho yacu, ase natwe, noneho aba ari utwara ibi bintu. Ntiwumva ko ameze nk'uri hasi y'Imana gato? Imuhaye ubwenge, imuhaye kugenza, imuhaye gutegeka buri kimwe cyose. Nta kimana yasize itamuhaye. Ubundi birumvikana ko umugambi w'Imana ku muntu kwari ukugira ngo umuntu nyine ayibere umunezero. Birumvikana ko hari iby'Imana yakoze, hari iby'Imana yaremye, ariko umuntu nawe hari icyo yaremewe, ni ukugira ngo ayobore buri kantu kose. Ntekereza ko kuba isi ifite imivurungano imeze gutya, ni ukubera ko umuntu akomeza kugenda ayoberwa inshingano ze. Umuntu yayobewe inshingano ku buryo ibintu bipfa areba, ndetse ntekereza ko ari we wabanje gupfa. Ego ko kugira ngo ibintu bijye gupfa burya, ni uko umushumba cyangwa se umuyobozi aba yamaze kugira ikibazo. Bajya bavuga ngo iyi nkoko ipfuye n'amajyi arabora. Muri make kuba isi ifite akajagari kameze gutya, ni uko umuntu bwe yamaze kwangirika. Umuntu bwe yarapfuye, icyo Imana yamugize cyo n'icyo Imana yari imutezemo umuntu yarakiyobewe, umuntu yaragitakaje umunsi akora icyaha. Turaza guhinjira. Mugisha tubwire uko ahantu nyine Imana irimo iratubwira, itubwira umugambi yari ifitire mu muntu. Tumaze kubona ko yamuremye nk'umuyobozi. Yego. Yavuze ikintu kizandre, yavuze ngo ubundi nk'umuremyi wabyo yari nafite ubushobozi bwo kubihedinga. Ariko gufata umuntu nawe mbere ya byose nawe ikamurema, yamara kumurema ikamushyira hejuru. Ariko nanone murumva ko Imana igira ordre. Imana igira ordre. Imana igira buriya no mu ijuru hari ordre, wenda si wo mwanya wabyo, twabiganiraho ku kindi gihe dufite umwanya wabyo, ariko no mu ijuru habayo ordre. Noneho rero mu bintu byose Imana yaremye ngibona ni byiza, ibona ni sawa, yumvira bikunze, ariko iravuga ati ngiye kubishyiramo none ikindi kiremwa kiri superieur, kiri hejuru yabyo, noneho cyo kizaba gishinzwe kontrole y'ibi bintu. Ariko bigaragara ko nanone uwo muntu yari kubasha gukontorora ibi bintu ari uko nawe ari muri kontrole y'Imana. Sinzi wowe Imana ibugwishuriramo ngo ukiduhe mbere yuko twinjira mu bindi. Urakoze. Birumvikana nk'uko ijambo ry'Imana riri kubigaragaza ko Imana yaremye umuntu imukunze. Yego. Yanavuze ko yenze kumugira nkayo haburaho gato. Yego. Imuha ibintu byose kugira ngo abitware. Yego. Iyo usomye mu Baheburayo avuga ko nubwo yamuhaye gutwara ibintu byose, Yego. ariko ngo atigeze kubitwara. Yego. Ahubwo tukabona Yesu ari we wabitwaye. Yego. Ariko aho ntahagiye cyane. Yego. Impamvu yo kugira ngo ntatware iby'Imana yamuremeye gutwara, nubwo waza no kuhajya, nubwo kandi turahajya nanone, nubwo naza no kuhajya, nuko yatakaje ubumana nyirizina. Yego. Ariko nawe tutarageraho ho gutakaza inshingano, ubwo tubanje kwemeranya, kuko nicyo nari ngize ngo twese duhera ahangaha kuri uko ibintu byatangiye. Dore uko byatangiye. Donc reka mvuge ngo yari muhaye gutwara buri kimwe, nta na kimwe itamuhayeho ububasha. Yego. Inyamaswa izimuhayeho ububasha. Yego. Ibyaremwe byose ibimuhayeho ububasha kugira ngo abitware. Yego. Ubwo biragaragaza ko Imana irema umuntu
yari imuhaye kumera nk'uko nayiri, yari imuhaye kugira ububasha nk'ubwayo, ku buryo ari uwo gutegeka, ari uwo kuyobora, ari uwo gutwara ibintu byose, atiriwe kandi yongera kubwira Imana ngo Mana ngo ngwino wongere utware ibi bintu. Yari imuhaye kubitwara nk'umuyobozi wabyo, nk'umuyobozi wabyo. Ariko sinzi niba turaza kwemeranya ko yari bubitware atabajije Imana, nibyo? Cyangwa yagomba kubitwara, sinzi niba aricyo ushaka kuvuga. Oya, ntabwo icyo nashaka kuvuga ni iki, nuko nshingiye kuri iri jambo rivuze ngo irema umuntu mu ishusho yayo, irema ibintu byose kandi kugira ngo abitware. Urumva nubwo abitwara ariko hejuru ye hari undi muyobozi, ariko ni umuyobozi, umuntu Imana iremye imuremye afite ubuzima bw'ubumana muri we, imuremye afite ariko ubuzima bw'ubumana, kuko ntiyatwara iby'umuremyi yaremye adafite ubuzima bw'umuremyi, kuko byamusuzugura, byamutesha agaciro. Agomba kuba afite ubuzima bw'ubumana, ubutegetsi bw'ubumana, gukora k'ubumana, kuko ariyo yaremye byose, ariko nawe ari we yamuremye. Tukiri aho, yego, reba, hari igihe umuyobozi hari ukuntu ibintu bikoze ku buryo umuyobozi umwe yatowe ku buyobozi runaka, nawe ashyiraho abandi bayobozi, sibyo? Ariko ni abayobozi bagiye kuyobora munsi y'ibirenge bye, y'ubuyobozi bw'umuyobozi mukuru, yego, sibyo? Iyo wamaze kuba utakiri kumvira umuyobozi mukuru, ubwo na za nshingano zo kuyobora ziratakara. Ariko n'ubundi ndashaka kuvuga gusa ko abo bayobozi bandi baba bayobora munsi y'ubuyobozi bw'umuyobozi wundi. Nge n'umuntu nuko ndi kumwumva hano, sibyo? N'umuntu nuko ndi kumwumva yagomba kuyobora ariko munsi y'ubuyobozi bw'Imana, kandi biranumvikana. Yego. None se yagombaga kuyobora ariko munsi y'ubuyobozi bw'uwamuremye sasa, kuko nibyo agiye gutwara, siwe muremyi wabyo, ahubwo umuremyi wabyo niwe ubimuhayemwo uburenganzira. Nawe aramuremye, arangije amuha kuyobora ibyaremwe, umurimo muri bya bindi yaremye. Nicyo naho numviraga. Ariko kuri icyo ngicyo kuri ubu ngubu turemeranya ko umuntu icyo Imana yari imuremeye kugira ngo akomeze agaragaze icyubahiro cy'umuremyi ku isi. Icyubahiro gishingiye d'abord, hari ibintu bihari byose bigomba kugenda mu murongo mwiza, yego, ariko byo ubwabyo bidafite ubwenge, sibyo? Yego. Imana ishyizemo ufite ubwenge ari we muntu wabasha gukurura ordre ku umurongo k'umuremyi akawugeza kuri bya biremwa bindi, noneho isi igakomeza kumera nk'uko Imana ishaka kugira ute imera. Yego. Urumva ikigega cyangwa se centrale y'ibintu byose ni Imana. Uvuga ngo Imana niyo nkomoko y'ibyo ngibyo byose turi kuvuga n'ibyo tubona. Ubwo Adamu nawe yarafite isinga ikonegita n'Imana, iyo singa akaba ari imuhesha noneho no kwestara n'ibyo byaremwe byose bikajya byakunda. Ndumva ari cyo muhanuzi natubwire nawe tukiri kwa aya magambo. Yego. Iyo urebye Imana uko yari yabikoze, nyene urumva ko yaravuze ati reka tureme umuntu ameze nkatwe kandi afite ishusho nk'iyacu. Muri make ko yari afite ishusho nk'iy'Imana, yagomba gutunganya neza ibyo yahawe kandi akabigeza neza aho Imana yashaka ko abigeza. Rero uwo muntu yari afite inshingano yahawe n'Imana yo kugira ngo akomeze areberere iby'Imana yamuhaye, ariko nanone atabyitibye. Yego. Atabyitibye kuko yabihawe ni iby'Imana yamuhaye. Muri make Imana yamuhaye ibyamaze kuzura, icyakora gusa ngo abireberere, abikorerere, abigire neza. Hari n'ahandi tutasomye, hari ibyo yagiye yita n'amazina. Muri make Imana yari yamuhaye n'imbaraga
yari yaramuhaye n'imbaraga zo kugenda abyita n'amazina kandi ibyo wise amazina buriya ntabwo byagusuzugura. Ibyo uyoboye ibyo wahawe uba ugomba nyine yagomba kubiyobora nk'uko yabihawe, ariko nuko yari yahawe n'ububasha bwo kuvuga ngo abyite n'amazina yagomba nabyo kubikorera munsi ya bwa buyobozi. Très bien. Ese ubundi buriya tukiri ku cyo kwita izina cyo kwita amazina turebye koko ibiriho byose n'amazina bifite uko byiswe akaba ariko byanagumye, buriya koko ni umuntu nyine wabikoze cyangwa nyine nk'uko twatiri kubivuga ni Imana yasohoreje icyo kintu nanone mu muntu muri uwo muntu. Nubwo Imana ishyizeho ibiremwa ishyizeho ikibisumba ariko ngo gifite ishusho yayo, aho naho ndi kubyumva ni uko Imana ibasha kwigaragariza muri uwo muntu. Sibyo se? Nicyo bivuze rata. Suka ari ibintu bibiri, ahubwo nyine ishusho nicyo bivuze. Bavuga ngo Imana yitwikiriye mu muntu, yishingikirije umuntu aba ari we ugaragara nk'uri gukora byose, ariko ubundi ni Imana nyine yari yihishe muri uwo muntu. Niyo mpamvu byitwa ngo ni ishusho. Ni ishusho. Uzi ko ari byo? Nuko nibyo byo kwita amazina, urumva n'ubundi kwita izina ni ikintu atigeze kumva. Ntiwumva se ko ari ikintu kiremetse uwo mwanya, ntiwumva ko kitavuye ku Mana ntabwo byari gukunda. Ubwo nta na kimwe kigeze kiva muri Adamu, ahubwo byose byavuga mu Mana bigaca muri Adamu bikajya byasohoka muri ubwo buryo. Kandi unabirebye urabona ko hari ubumwe budasanzwe bw'umuyobozi n'uwo yahaye kuyobora. Muri make nyene yaraciye bugufi cyane kuko byose byakorerwa muri we, byakorerwa muri we, ariko nanone Imana ikaba yari ifite Adamu yari afite agaciro gakomeye ku Mana kuko yari ishusho y'Imana nk'uko mwagiye mubihishuriwe, ariko nanone yari afitiye n'inyungu Imana yo kuyibera hano mu isi kubw'ibyo bintu Imana yari yamuhaye. Urumva ko bari bafite uburyo bakorana n'Imana. Imana yamukoreramwo igakomeza no gucunga ibyo yaremye, ariko iri muri Adamu. Arakantu kandi nabonye muri Zaburi 115 ariko karaho ngaho n'ubundi turi gusoma ndi kari butakaze iyo sije 115:16 muharebe. Zaburi 115:16 tuhagere twumve. Byanditswe biraryoha cyane. Biraryoha kuba byumva. Kubera ko abantu bera inshobera amahanga. Twahageze 115:16. Yego. Aravuga ngo ijuru ni ry'Uwiteka ariko isi yayihaye abantu. Urumva ibyo kintu? Tukomeze? Oya, ni uwo murongo. Ijuru ryo ni ry'Uwiteka ariko isi yayihaye abantu. Ndimo kumvamo cyane Imana ko yari ifite ikintu, yari ifite umutungo ukomeye cyane. Yego. Yari ifite ijuru ariko nanone ikaba ifite isi, ariko isi yo yemera kuyiha abantu. Kandi yayibaye gutyo gusa. Twaraho twasomye twabonye yuko yayimuhanye n'ibintu byose. Imuha n'ububasha disi. Imuha ubutware. Kandi nanone inamukoreramo. Byari ibintu byiza cyane. Kandi byari biryoshe. Ariko ijuru ryo ni iryayo. Ijuru ntabwo ryari iry'abantu. Yego. Ubwo kireka wenda mu bindi Imana iza guhishura. Urumva ni iryayo. Ni iryayo atagira uza no kuritangaho, uza no kugira ibyo arivugaho cyangwa ngo arigabire abantu. Oya, ijuru ni iry'Imana ariko isi yo yayihaye abantu. Urumva nanjye numvaga mwiri jambo ko isi Imana yayihaye abantu, bo ubuyobozi bwo mu ijuru nubwo Uwiteka, ubwo ntabwo umuntu abufiteho na control. Ariko mu isi ho Imana yari yashimye ko control
y'ibikorerwa mu isi ijya mu maboko y'abantu bugufi aba hasi y'abamarayika ho hato wamwambitse ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba wamuhaye gutegeka imirimo y'intoki zawe amen. nashakaga cyane biracyaryoha. wamuhaye gutegeka imirimo y'intoki zawe imirimo y'intoki zawe ariko byumvikana ko ni nka kampani, ni umuntu washinze kampani yarangiza agashaka abakozi koko ba bakozi bagira ibyo bunguka ariko byose n'ubundi bigaruka kuri nyiri kampani, niwe bosi mukuru, niwe witirirwa byose. Nkumva rero ko n'ubundi n'umusaruro burya n'uwe nyine. Nkumva rero ko n'Imana yashyizeho ordre y'ibintu byose, ishyiramo n'umuntu kugira ngo ayifashe, afashe Imana muri ya ordre y'iby'Imana yaremye, ibintu bikomeze kugenda nk'uko Imana ibishaka, ku cyubahiro n'umunezero wa nyir'ukurema ari we Mana. Sibyo? Yamuhaye gutegeka rero imirimo y'intoki zayo, ibyo mbese yaremye hano mu isi byose. Niko ari wavuze. Yego. Niko kandi ijambo ryari ryavuze. Yavuze ko ijuru ni ry'Uwiteka. Ariko isi yo yayihaye abantu. Yego. Nibyo koko, kuko icyubahiro gikwiriye kuba icy'umuremyi. Kandi koko ntabwo waba uri mu byo utaremye, ariko wahaweho ububasha n'uwo wabiremye. Ahubwo wakabaye ugaruka uvuga ati icyubahiro gikwiriye kuba icyawe iteka. Ko niba impaye nyobora, ndi kuyobora ibintu washyizeho, ariko kugira ngo icyubahiro kize gukomeza n'ubundi kuba icyawe. Hari aho numvisemo, Yego. Imana ibimuha ntabwo yigeze imubwira ko ari ibindi ari bwongereho. Yego. Yamuhaye byuzuye. Yego. Nta kintu yagomba kongeraho, kuko nta n'icyari kibuze. Bivuze ngo rero gukomeza kugendera mu buryo Imana yari yabikoze, nibwo umuntu yari afite n'agaciro, nibwo yari afite n'agaciro Imana. Kuko Imana amubonamo agaciro k'ibyo yamuhaye kandi ayirindiye. Kuvuga ngo kubaho ku Adamu byari bifite agaciro kuri we, ariko bifite n'agaciro Imana. Ko yari yamukoresheje, niyo yagomba gukorera muri we, yagomba gukorera muri we. Urumva rero biragaragara yuko Imana byose yabikoze, ibikoreye kugira ngo ibihe uwo muntu abiyobora. Ubu se tukubise twihuta, ntibigaragara ko umuntu yaremwe nk'umuyobozi w'ibiri mwisi. Ubu si cyo twavukana no kuyobora. Wenda ijambo kuyobora rifite ikinyabupfura gikomeye cyane, ndetse ni n'imvugo yoroheje nyine y'umuco. Ariko ubundi hano ho uburyo bavuze gutegeka. Ubundi gutegeka bivuze ngo niwe ufite ijambo rya nyuma, ni nawe ufite kugenza ibintu. Muri make ubwo bivuze ngo biri mu biganza bye, ni nawe ufite kubishyira mu murongo. Wowe uragenza gutya, nawe uragenza gutya, wowe urakora iki, wowe ushinzwe iki, kandi bikamwumvira. Iyo ari ugutegeka aba ari ugutegeka. Bivuze ngo umuntu ni ikiremwa gikomeye gihambaye, kuko nicyo gikwiye kuyobora ibintu, gutegeka ibintu. Aravuze ngo gutegeka no kuyobora biratandukanye. Gutegeka bivuze ko no gushyiraho nyine ordre idakuka, no gutanga umurongo utarengwaho ndakuka. Ni Imana yashyiriyeho umuntu, ariko byose bikaba byari gushoboka uwo muntu nawe ari munsi y'ububasha n'ubutegetsi n'ubuyobozi bw'Imana. Kuko urumva muri uko gutegeka, n'ubundi yagombaga gutegeka akurikije nyine n'ubundi akurikije gahunda n'ubundi y'Imana, kugira ngo byose ariko bize kugenda nk'uko Imana ishaka, binezeze, bikomeze kubera Imana umunezero n'icyubahiro. Siko bimeze? Okay. Noneho rero ngira ngo mwese mwajye mubikomozaho, nubwo tutahise twinjirayo, twangaga gucikirizamo inkomoko,
kuko utazi yava ntamenye ajya hatariho. None rero byaje gupfa umuntu yitandukanije n'umuremyi we. Ubwe ntiyaba kibereye umuremyi icyubahiro, sibyo? Ntiyaba kibereye umuremyi ibyishimo. Hanyuma rero ntiyanahindukira kandi ngo anashyire ku murongo bya bintu bindi nawe ubwe yaravuye ku murongo. Ubundi kugwa n'icyo bisobanuye. Kugwa n'icyo bisobanuye. Iyo hari umurongo ngenderwaho wowe ugatandukira ibirenge ukabura bitambitse, birumvikana ko uba ukandagiye mu kw'abandi. Ubwo ibyo uri bukorere n'ubundi uraza kubikora mu bundi buryo bundi. Ubwo uwo muntu avuye mu mugambi w'Imana, birumvikana ko yari afashe undi mugambi. Avuye mu murongo w'Imana yari abonye undi murongo. Nicyo gituma rero ibintu byose we akimara gutandukira na bwa butware, nawe urabyumva ntabwo bwari gukomeza kuba ubutware. Ubundi yagombaga gutwara mu gihe atwariye n'ubundi mu murongo w'Imana, ariko atandukiriyeho uretse no gutwara wenda ngo atware no mu bundi buryo, ahubwo byose byahise bihinduka zero, ahinduka ikigwari. Ahubwo bya bintu biza kwibaza boss ari hehe. Bibuze boss ubwo bibura umurongo, bibuze umurongo, desordre nicyo bisobanuye. Niyo mpamvu ubu n'ibintu bitari ku murongo, nuko umuntu ubwe yataye umurongo, n'ibyo yarayoboye nabyo biba birawutaye. Amen. Birumvikana, ariko haracyariho ibyiringiro. Yego. Nubwo igiti cyatemwe, oya Imana ariko ni nziza. Imana ni nziza. Uzi impamvu Imana n'urukundo umuhanuzi. Urebye imbaraga, puissance, ubutware bw'Imana, unaburebeye mu byo yaremye ubwabyo bishura gukomera kw'Imana. Noneho umuntu waremwe n'Imana akigomeka ku muremyi. Ariko s'il vous plaît, Imana y'ubwayo ikagambirira kongera kugarura wa muntu. Ubundi byari hashingiye ku buryo watekereza Imana n'icyubahiro ifite n'ubudahangarwa n'ubumana bwayo. Nyine urabirebeye mu byo yaremye mu by'ukuri ubwabyo. Ubu yashyizeho imisozi igahama, igashyiraho ukwezi du 1er janvier kugeza le 31 décembre, ukwezi kwaba kugira gukora inshingano, izuba rikaba rigira gukora inshingano. igashyiraho umwuka abantu bahumeka. Iyo Mana guhemukirwa byakabaye bidatanga andi mahirwe kuwayihemukiye. N'abantu bano urabona ko barakomera ku buryo umuntu atinywa, umuntu agatinywa. Ariko none tekereza iyo Mana iyo yatinywa bingana gute, ikomeye bingana ite, ariko iyo Mana imeze ityo, s'il vous plaît, yicaye mu ijuru yaremye byose, ikomeje kumvikana. Dore ukuntu yumvikanye, urumva yumvikanye bwa mbere ari igihangange kiremye ibintu, kikanarema n'ikindi gihangange cya kabiri cyo munsi yacyo kugira ngo kigenge ibintu. Noneho yongeye kumvikana uburyo cya gihangange yashyizeho cyaje kuyitenguha, ikagaragara nk'urukundo ntabwo yabaye nk'icyo gihangange ngo yiture icyo gihangange uburyo kiyihemukiye, ahubwo urwo rukundo igiye kongera kwamamara. Byose ni ukugira ngo yamamare. Amen. Igaragaye mu rukundo rurenze igipimo, rurenze uko rwamenywa, igaruka kongera gucungura wa muntu. Ariko umugambi wo gucungurwa nge ndi kuwumvamo gusubizwa agaciro. Siko muri kubyumva? Wongereho wumve urwo rukundo rw'Imana, iyo tuvuga ngo ntirurondoreka, urumva ubwo butware, ubwo bushobozi bwose umuntu yahawe akaza kugwa habishingiye mu gushukwa, agatakaza inshingano ze mu gucungurwaho. Noneho mu gucungurwa ho turaza kubona asubizwa mu mwanya we, ariko akarengana wa mwanya yashyizwemo, ahubwo akawurenga.
turaza kuza kubibona. Si ugusubizwa za nshingano gusa nko kuyobora, ahubwo noneho yanasumbijweho, kuko urumva mu gucungurwaho ntabwo aza kugaruka nka mwene Adamu, ntabwo aza kugaruka nk'ikiremwa cyaremwe mu buryo bufatika bugaragara, ahubwo noneho mu icungurwa araza kugaruka noneho nk'umwana. Icyo cyo kiraza kumvikana cyo. Ariko murebe ikindi kintu kirimo, nubwo ndira bakomoje ku cy'umwana, ariko mureke mbereke kandi kantu mu baheburayo n'ubundi niba mugihari. Turacyariyo mu gice cya 2. Ndari mu cya 2 n'ubundi. Noneho tureke ku murongo wa 5. Murongo wa 5 igice cya 2 cy'abaheburayo. Abamarayika sibo Imana yahaye gutwara isi izabaho iyo tuvuga, ahubwo hariho aho umuntu yigeze guhamya ati, umuntu ni iki ko umwibuka, cyangwa umwana w'umuntu ko umwitaho. Andre, uzi ko tutarinjira mw'iyo faveur yindi twahawe itari hari imbere, ariko gutwara biragarutse. Yego, biragarutse. Sibyo na? Murabona bitagarutse? Biragarutse. Murabona ko baravuze ngo murabona ko biragarutse. Ngo abamarayika si Imana yahaye gutwara isi izabaho iyo tuvuga. Ahubwo hariho aho umuntu yigeze guhamya ati, umuntu ni iki kumwibuka, cyangwa umwana w'umuntu ko umwitaho. Kongera gutwara isi izabaho noneho byajemo, biragarutse. sibyo? Bigarutse noneho Imana yongera guha umuntu power cyangwa ububasha bwo kongera gutwara. Nabwo ariko atwara isi, yego, ariko ngo isi izagira ute? Izabaho. Ariko hari aho Bibiliya igaruka mu byahishuwe ivuga ko tuzimana na Kristo ubwami bw'imyaka 1000. Sibyo? Bivuze rero ko noneho kwakongera kuki ari ukwimana na Kristo. Bivuze ngo n'ubundi nta kwima guhari umuntu atimanye n'Imana. Naho yamahirwe agiye kongera kugarukira. Nubwo tuzatwimye yose, n'ubundi uzatwimanye n'Imana nyine. Yego. Ubwo ntabwo dutandukanye n'Imana. No kwimana nayo. Très bien. Noneho rero tukiri aho rero, kuko iyo si yindi tuzatwara ntituragera kw'icyo gihe cyo kuyitwara. Si byose turacyari mw'ino si yagize ibyago, turacyari mw'ino si yinjiwemo n'akavuyo, igata umurongo umuremyi yari yashimye ko ibaho. None aka kanya umumaro w'umuntu ku Mana nawe ubwe ku giti cye, umumaro we yakabaye amara hano ni uwuhe? Impamvu mvuze ngo nawe ku giti cye ni uko no gutwara kwa mbere byari bihesheje Imana icyubahiro n'ibyishimo, ariko n'umuntu ubwe byari bimuhesheje icyubahiro n'ibyishimo, kuko yarahagaze mu mwanya yaremewe kubamo. None umwanya Imana yateganyirije umuntu kuri ubu ni uwuhe, kugira ngo umuntu yisuzume arebe niba ahagaze muri uwo mwanya Imana yamugeneye kuba ari mwaka kanya, ari nacyo cyubahiro cye, ari nako gaciro kiwe. Yego bene data. Inshingano ziragarutse. Urumva inshingano za mbere z'umuntu ni igihe umuntu nyine yari ataracumura. Izo ni inshingano yahawe zo gutwara ibyari biriho kandi bidafite ikibazo. Urumva mbere y'icyaha ibintu byariho mu by'ukuri nta kavuyo kariho, nta n'ikibazo binafite, kuko nawe nta kibazo yari afite. Ariko umuntu amaze kwangirika n'ibintu byose byahise ko byangirika.
aha noneho tuje mu gice cya kabiri rero bisa nkaho ari nk'iremwa rishya ni igice cya kabiri ni ubutegetsi bwa kabiri ariko ni n'ubundi buryo nanone bwa kabiri bumeze nk'ubwisumbuyeho nanone kuko iyo haje noneho gucungurwa ubwo uravuze ati kuri ubu se ko tubona Imana yarasubije umuntu mu cyicaro cye mu mwanya we ubu noneho icyo ashinzwe ni iki nta nubwo turamenya asubira mwate ego aho hose nagira ngo tuhinjire yego urumva Andre tubonye faze yego tubonye faze eshatu eshatu ibika bitatu by'umuntu sibyo tubonye ibika bitatu ibihe bitatu se by'umuntu hari igihe cya mbere Andre yakivuzeho igihe cya mbere yo gucumura sibyo ariko twongeye kubona ko hari ikindi gihe kizaza sibyo tubona umwanya umuntu azaba ari mu icyo gihe twabonye mbere y'igicumuro igihe umuntu yarimo turongera tubona nyuma ngo hari andi mahirwe yo gutwara isi nanone Imana yahaye umuntu ariko ngo ni isi izaza si iyi sibyo izabaho Petero yarabivuze ngo nuko mbona ijuru rishya n'isi nshya ibyo gukiranuka urakoze noneho hagati aho mbere y'uko umuntu agera muri icyo cyiciro cya gatatu ubu ngubu umuntu ahagaze sibyo icyiciro cya kabiri umuntu akwiye kuba ameranye n'Imana te kugira ngo abe ari mu mwanya Imana imushakamo ariko nawe yishimire kubaho kuko abayeho bihura n'uko umuremyi we ashaka biraryoshye noneho birasobanuka icyo ndi kumva rero nk'uko twabonye uko Imana yaremye umuntu ikamuha gutwara ariko twanabonye ko noneho inshingano yazitaye yego ngira ngo kandi cyatumye ati inshingano nuko ubwo yakoze icyaha yego kuko urumva Imana nubwo yamuremye yaramuremye iramubwira ati hano no muri ingobyi ya Edeni yego wemerewe kurya ku mbuto zose ariko igiti kiri hagati mu ngobyi ya Edeni cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi cyo ntiwemerewe kurya ku mbuto zayo umunsi wakiriye no gupfa uzapfa tubona ko umuntu noneho yaje kukirya ariko akirya reka mvuge gutya ariko akirya abyokojwe na shitani shitani nawe wavuye mu ijuru atamenya agaciro k'umuremyi kuko urumva nawe ngo yashatse kuzamura intebe ye ngo ihwane n'iy'umuremyi aramanuka rero yamanutse abwira umuntu Imana yaremye ikunda ndihuta imubwira ko narya ku giti cy'ubwenge kumenyekanisha icyiza n'ikibi gupfa ko atazapfa ko azamera nk'Imana ahubwo ko azamera nk'Imana ngo nabwo akaba baramubeshye ko atasaga n'Imana kandi nabwo yasaga n'Imana ubwo rero umuntu yarakiriye yaje kurya kuri kuko hari amagambo ariko buretse gatoya ngiye cyo ndi kumvamo nanone yaramubwiye ko hari uburyo yasagamo n'Imana ariko hari n'ubwo atarahwanye n'Imana sibyo na ukurije umuntu wadukurikiye kuva twitangira hari uburyo umuntu yasagamo n'Imana mu kuba yasohorezwamo n'ubushake bw'Imana ariko ntiyarahwanye n'Imana nk'umuremyi noneho rero ni nkacyo yamubwiraga yaramubwira ati ntabwo uzapfa ahubwo uzahwana azamera nk'uko Imana imeze mu bubasha no mu bushobozi n'ubu ukiri aho ngaho utegereje iby'Imana ikubwira ngo abe ari byo ukora ahubwo nawe wimenyere ubwenge wirwanize utange amategeko atavuye kwa bosi
ubwo kandi birumvikana ko Yego. akirya kuri icyo giti Ehe. kuko ubwo we yumvishije ko nawe nakirya ari buhitamira nk'umuremyi Yego. kuko amakuru yo kuba asa n'Imana yo yarayafite Yego. ayo yo yarayazi kuko yarazi ko ibyo aribyo byose ari gusa n'Imana ariko atari umuremyi. Yego. aha Satani rero amwongoreye yumva nawe nakirya hazahita aba nka bosi Yego. nk'uko bivuze. Yego. abarariye Yego. ubwo akirya kuko Imana yavuze ko icyubahiro cyayo Aha. itazigera igihereza undi. Yego. ubwo Imana yahise iva mu muntu. Okay. ikiva mu muntu uwo mwanya ubwo umuntu ahise yakwa uburenganzira, ubushobozi, ububasha yari afite bwo gutwara bya bindi Imana yaremye. Yego. ubwo abatandukanijwe n'Imana. Yego. numvaga rero ko ubwo yambuye inshingano, yasuzuguye bosi aramwirukana. abantu badukurikiye kuko umuntu akwiye kubaho ariko abereye kuba muremyi, ariko ntashobora kuberaho umuremyi atari kugendera mu nshingano n'ubundi z'uwaremye. Yego. atari yamenye ukuntu atabanye amahoro n'umuremyi we. Yego muvandimwe. Yego. Aha. Yahise atandukana n'Imana kuri buri kimwe. Yego. Yarirukana. Yego. Niyo wandi Paulo yavuze ngo ndatinya ko uko yanzoka yohesheje Eva uburiganya bwayo ari nako namwe intekerezo zanyu zayobywa mukareka gutungana no kubonera bya Kristo. Yego. Urumva umuntu gutungana kwari kuvuye muri we, kubonera kubumana kwari kuvuye muri we. kugirirwa icyizere byari birangiriye aho. Nta kindi ari kongera gukorera Imana kandi n'ibyo yamuhaye inshingano zamunaniye. Nibyo. Hakurikijweho kwirukana. Yego. Ubwo amaze kwirukanwa nta kindi nawe yakoze, yagiye kwigwana. Yego. Ariko nanone mubyumve neza yahise atwagwa n'undi muyobozi. Okay. Batandukanye n'umuyobozi wa mbere. Yahise aba n'undi muyobozi nawe aramujyana. Ubwo nyine uhitamo nawe ibyo yagiye kumukorera. Okay. Birumvikana ko icyaha cyatandukanije umuntu n'Imana, ariko kinakura umuntu mu nshingano z'ubumana. Cyatandukanije umuntu n'Imana, ariko kinakura umuntu mu nshingano z'ubumana. Icyakurikiyeho rero ni ukuba umucakara w'icyaha cyangwa se wa Satani, noneho atangira kubaho yibereyeho. Yagomba kuba habereyeho umuremyi, noneho asigara ariho agize ute yibereyeho, sibyo? Hanyuma rero ubwo buzima umuntu yabayeho yibereyeho ni ubuzima ubwe butari bumufitiye umumaro, kuko umumaro arega nta mumaro yakwishyiriraho. Ubundi umumaro ni icyo yakabaye amarira. N'ubuzima butari bumufitiye umumaro, butanafitiye Imana umumaro. Icyakora ntusige n'izo nshingano, urumva ubwe nta mumaro bimufitiye, umuremyi nta mumaro bimufitiye, yewe na za nshingano bya bindi byose yaremewe gutwara nabyo byataye umurongo. Urumva ko ni amahano akomeye cyane. Uzi ko ariyo mpamvu birivuga ngo n'ibyaremwe byose, uzi ko rya jambo ryibutse ngo nabyo ubwabyo bifite amatsiko yo guhishuka kw'abana b'Imana. Bivuze ngo nabyo ubwabyo bitegereje kongera kubona umuyobozi ubitwara ngo birananiha. Ubwo ngo Adamu nawe yabyaye muri makabari abo yari afite cyangwa se bamukomokaho, nta n'umwe yemerewe gusubira muri izo nshingano ngo arimo arakorera Imana. Kuko akazi yarakatse aranirukana umugaragaro. Yego. Ubwo ntiyemerewe gukorera Imana. Nibyo. Ariko noneho Imana ishimwe idushakira Yesu. Yego. Kwari ukugira ngo itwinjize nanone muri ya faze ya kabiri, noneho yo kongera kugarurirwa agaciro cyangwa icyizere, sibyo? Noneho reka tubirebe nabyo mu Bakorinto ba kabiri 5 umurongo wa 14
umurongo wa 14 yes n'uwa 15. Abakorinto ba kabiri 5:14-15, urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfuye, nk'uko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose, ariko bose bapfuye, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye akabazukira. Noneho intego yo kubaho nanone ntiri kugaragara, irimo iragaragara. Aha. Urumva Imana yohereje Yesu kugira ngo aze afate wa muntu watakaje inshingano, akemura ikibazo cyari hagati ye n'Imana, kugira ngo wa muntu yongere kubaho ariho nk'uko Imana ishaka. Impamvu byanyuze mu rupfu ni ukugira ngo umuntu wacu wa kera apfe, wa muntu wagomeye Imana, ngo yapfiriye bose, nk'uko umwe yapfuye ngo niko na bose bapfuye. Yego. Noneho babeho ngo bayishimishe. Yego. Yego. Amen. Umuntu noneho uvukiye muri Kristo Yesu. Yego. Nukubaho atibereyeho. Nukubaho atari wari kwinezeza. Yego. Ahubwo anezeza wamubeshejeho cyangwa se nyine wamushizeho. Yego. Muri make noneho twasubiye mu nshingano. Urakoze. Ariko izi nshingano turimo ndi kuzumvamo akantu k'itandukaniro gatoya. Haragaragaramo ko umuntu yabaho atinezeza nk'uko uri kubivuga mu cyo Kinyarwanda wasomyemo. Uwamaze kugera muri Kristo, uwamaze kwizera ko umwe yapfuye nawe agapfa, yazuka nawe akazuka. Kubaho Yesu yazuka, wa muntu akabaho bundi bushya abereyeho muri Kristo. Uwo muntu noneho ngashobora kubaho atibereyeho, ahubwo abereye uwamupfiriye kandi akanamuzukira. Ariko icyo numvamo, uwo muntu birashoboka ku giti cye ko yagendera mu ibyo bintu, ariko ntabwo ari agahabwa ya power afite kuba yabaho anezeza Imana, ariko ntabwo ari agasubizwa ya pouvoir yari afite kera yo gutegeka n'ibindi bintu byose Imana imukoresheje ngo bigende nabyo byose nk'uko Imana ishaka kandi ikoresheje wa muntu. Niyo mpamvu hariho faze ya gatatu yo kuzongera wa muntu akigarurira ibintu byose akabitegeka. Ariko uyu munsi birashoboka ko umuntu wibwe nyine yabaho abereyeho uwamupfiriye kandi akamuzukira, akabaho mu bushake bw'uwo muntu, ubw'uwamupfiriye akamuzukira, ubwo ni Kristo. Akabaho ayoborwa na Kristo, akabaho anejeje Imana, ariko ntaragasubira gutegeka isi nk'uko byari bimuteganirijwe kera, akaba azabisubizwa mu gihe kizaza. Ahubwo noneho yabasha kubaho we ku giti cyanezeza Imana. Kuri ngubu ntekereza ko inshingano zikomeye umuntu afite, uwamaze kumenya ko hari uwapfuye, ubwo apfuye akaba apfiriye abagomye gupfa, ariko ubwo Imana kuko ari umucamanza utabera ikaba izi neza ko uwo nguwo yishe anakubiyemo abo ngabo apfiriye. Ubwo inshingano rero uri buze kwisangamo ni iki? Imana itanavuze, ahubwo icyo wisanzura icyo ubwacyo kiraza no kugushyira mu nshingano zo kubaho nyine utangariza n'abandi icyo n'abandi bose bakorewe. Iyo wamaze kwimenya, muri icyo gice tusomye hepfo niho bavuga kuri 18 ngo ibyo byose bituruka ku Mana yo yiyunze natwe muri Kristo ikaduha akazi. Ego, urumva umurimo, urumva inshingano, ikaguha umurimo
wo kuyunga n'abandi ngo bikagutera kuba intumwa mu kimwe. bavandi tukiri aho ngaho, inshingano za mbere zari zo gutegeka. Yego. Birasobanutse. Yego. Umuntu arazitakaza kubera icyaha, ariko Yesu aje acungura umuntu, sibyo? Ahinduka umwana mu rugo rw'Imana, kandi n'umwana burya akorera ababyeyi, birumvikana. Kandi umwana koko ni ikinezeza ku mubyeyi, ariko mu nshingano noneho umwana afite mu rugo ni ukunga abantu n'Imana, kuko mu bintu byose Imana yakoze, mu bw'isi Imana yavuze byose, nta kiruta ikiko Yesu nishimiye, ko Yesu arankunda, oh Yesu nishimiye, ko Yesu ankunda nubwo ndakwiriye. Voilà, urumva rero ko mu bw'isi Imana yavuze byose nta kiruta urwo rukundo rw'Imana. None rero mu byo umuntu ashinzwe gukora, uwo muntu wagarutse mu bumwe n'Imana, igikomeye kiri muri byose ni ukunga abantu n'Imana. Niwo murimo, nizo nshingano, ni ugutangaza ubwiyunge bwabaye hagati y'umuntu n'Imana bikorewe muri Kristo Yesu. Ubwo mu gihe turimo nk'iki, nicyo cya mbere umuntu asabwa. Icya mbere ni ukubanza akiyunga n'Imana, sibyo? Yakiriye ubwiyunge bwabonekeye muri Kristo. Ubwo kwiyunga nayo si ukujya ahantu kujya kuyibwira ibyo uyibwira, cyakongera gusubira mu mateka y'ahashize, Mana mbabarira ibi n'ibi ubitondora. Ubwo ntabwo ari ukwiyunga, ahubwo kwiyunga n'Imana ni ukwemeranya nayo ko ibyo byose wakavuze, ibyo byose utekereza mu mutima n'ibyo utari wanatekereza, uko ikuzi kunarenza uko wowe uzi, ubwo bubi bwawe busaga burenze, ubwo bunebwe bwawe bwose no gutakaza inshingano no kuyandarika kose no gutuka Imana kose, ibyo byose ubwo bugome bwose Imana yarabufashe ibushyira muri Yesu, nawe igushyiramo kuko uri umugome, irangije guhanira muri uwo nguwo, iba yiyunze nawe. Ubwo rero no kwiyunga nayo icyo bivuga ati turabinginga kugira ngo mwiyunge n'Imana, si ukugira ngo musubire kuvuga mu makosa mwakoze, ni ukwakira ahubwo ubwo bwiyunge bwabaye ntacyo urengejeho. None rero wamara kubwakira abavandimwe, nawe ukabuhawe umurimo wo kubutangariza abandi, kuko mu bintu bihesha Imana icyubahiro hejuru y'ibindi bintu byose ni uko umuntu asobanukirwa uburyo Imana yiyunze n'uwo muntu biciye muri Kristo. Uwamaze kumera gutyo wese nawe atangira kubaho ahesha Imana icyubahiro cyangwa anejeje Imana mu yandi magambo. Uwo niwo murimo rero wabamaze kwiyunga n'Imana. Umurimo wabo wa mbere ni ugutangaza ubwiyunge bw'abantu n'Imana bwabonekeye muri Kristo Yesu. Tukiri aha ni uwo murimo dufite. Hanyuma nyuma yaho tukaba dutegereje kuzasubizwa nanone gutegeka isi nshya, siko batubwiye? Nkibwira rero ngo wenda tutarambiranye dusobanuye faze 3 cyangwa ibihe 3 by'umuntu, sibyo? N'imimaro cyangwa n'umumaro w'umuntu muri ibyo bihe, sibyo? Ku buryo n'uwadukurikira nawe yakwirebera muri ibyo bihe, kuko Imana yaremye umuntu ntiyaremye abantu. Bivuze rero ngo yaremye umuntu imuremeye ikintu runaka. Wowe rero nawe ntiwajya hanze y'icyo Imana yaremeye umuntu niba nawe uri umuntu. Mu gihe cyose waba urushije icyatumye Imana irema umuntu, ubwo waba uriho udafitiye Imana umumaro, ariko nawe ubwawe utifitiye umumaro cyangwa se n'agaciro, ko gaciro k'umuntu gashingiye ku wamuhaye kubaho. Hanyuma rero twabonye igihe cya mbere y'uko icyaha cyinjira mu muntu, umurimo w'umuntu bwari ubutegetsi. Niwe Imana yahaye ino si kugira ngo ategeke ibirimo
byose abishyire ku murongo ku cyubahiro cy'Imana. Igihe cya kabiri ni ikihe muvandimwe? Icyaha kimaze kuza umuntu atakaje izo nshingano, hanyuma ziza kugaruka gute? Yego. Umuntu amaze gutakaza inshingano za mbere, iza kabiri zo noneho ziza kuzanwa nuko noneho ubaye umwana w'Imana. Iyo umaze kwiyunga nayo usigara noneho wirebera muri so. Ku buryo ntekereza ko binarenze uko twabivuga, kuko ubwawe ubuhindutse nka so. Bo hari power yo so, ariko nawe uko so ameze biragukirigita. Biragukirigita ku buryo uba wumva ububasha so afite, icyo nawe ukumva gusa ngo uri umwana w'Imana. Ibyo ubwabyo bihindura ukundi kundi witekerezaga, bihindura uko wiyumvaga, unyine ukatangira kwiyumva nk'umunyacyubahiro udasanzwe. Ubundi kuba Imana yaratubyaye twese twiyumvamo inshingano zo kunga abantu n'Imana, twabivuzeho, ariko si ibyo gusa, twese twumva n'ubundi n'ibintu byose tubigendeye hejuru, ku buryo bwa bwoba Adamu yagiraga bwaba ari ubw'urupfu, twahise dukira ubwoba. Iyo ni inyungu. Tushobora kubishyira mu kindi kiganiro. Okay. Kuko turimo turasoza. Yego. Turezima. Okay. Iya kabiri ubwo twari tuvuze ko umurimo wa kabiri ni uwo kunga abantu n'Imana, ni uwo kuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, tubabwira ko Imana yatanze imbabazi, ntihagire umuntu wongera gusabiriza imbabazi kuko yazitanze itabanje no kubaza umuntu, ahubwo igihe Kristo amanikaga ku musaraba, ikibazo umuntu yagiranye n'Imana, udasubiye mu mateka ngo nukuri cyane no gupfa uzapfa, udasubiye ati uzavumwe wa muvumo, udasubiye mu mateka yo kuvumwa, ahubwo nugaruke noneho mu mateka y'igihe Yesu yamanikiwe ku musaraba, umenye ko wa muvumo wokuweho wabaye umunyamugisha, umenye ko bwabwo bwo guhunga Imana no kuyitakaza no kutabana nayo, umenye ko noneho ahubwo wagarutse ku Mana binyuze mu wabare Yesu yagize. Uwo ni wo murimo wabamaze kwiyunga n'Imana bakiri hano mu isi. Icya kabiri tubonye, icya mbere twabonye icyaha cyinjira n'uburyo umuntu yataye inshingano Imana yari yamuhaye zo gutwara isi. Tubona kabiri mu rukundo rw'Imana itegura umugambi wo gukiza wa muntu, hanyuma yamara kumukiza ikunga ubumwe nawe, nanone inamutegurira indi fazi ya gatatu. Ariko noneho fazi ya kabiri ni ubwiyunge, ni nk'abo twavuga, ni faze y'ubwiyunge, ni faze yo gukemura ikibazo, ni faze, ni igihe cy'umuntu kugarukira Imana, akongera akabana n'Imana amahoro, sibyo? Hanyuma nawe ubwe atangarije abandi iby'ubwo bwiyunge, sibyo? Mugisha, faze ya nyuma ni iyihe? Ese ubwo faze ya nyuma, igihe cya nyuma cy'umuntu, niba numvishe neza, ubundi ni umumaro none. Yego. Yamaze kwiyunga n'Imana. Yego. Noneho agiye kubaho ubuzima bufite intego. Ubuzima rero bufite intego, ijambo ryatubwiye ko dukwiriye kuba turi abunzi bunga abantu n'iki? N'Imana. Ubwo turi abunzi rero bunga abantu n'Imana. Ubwo nukuba, ariko ibyo biri muri faze ya kabiri, sibyo ra? Faze ya mbere ni mbere y'icyaha, icyaha kirinjiye giteje ibibazo. Faze ya kabiri ni faze y'ubwiyunge, umuntu bwakiyunga n'Imana, ariko akanabahawe umurimo wo kunga abantu n'Imana. Si icyo ngicyo? Ni nayo faze turimo. Faze ya gatatu nuko akwiriye kongera gutegeka. Niyo faze ya gatatu. Gutegeka, akwiriye kongera gutwara, ariko agatwara mu yindi si. Igihe tuzaba twimanye na Kristo nyuma y'imyaka igihumbi, no icyo gihe n'ubundi noneho tuzaba dutwaye. Yego. Noneho n'ibyaremwe byose ubwo bitegerejanyije amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana, ubwo icyo gihe tuzahita duhishura, tuzaba twahishuwe
twakuwe twambaye imibiri ya Kristo iyi mibiri twakuwe muri iyi mibiri nawe yagize gucungura ko urumva Imana kuri ubu irakorera muri iyi mibiri ariko noneho muri iyo si tuzaba dufite imibiri umubiri wa Kristo ariho Yohana yavuze ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzasa ntabwo kurerekana icyo akora Kristo niyerekanwa tuzasa nawe muri iyo si noneho tuzaba dusa na Kristo amen dutwaye noneho mu butware bwose ariko dushinzwe gushyira ibintu ku murongo muhanuzi ndagira ngo dusoze ariko ugize nawe icyo ubwira abantu hashingiwe ku kiganiro cyiza tumaze kugirana ariko utaratangira ntihagire abantu batwumva nabi ntituri kuvuga iby'uko nta juru rihari ko abantu nyine bazibera mu iyo si hari isi tuzatwara ariko iso yagutuma gukora ahantu ahariho hose ariko ugataha iwanyu andira akantu yakomaje bavuga ati ariko twebwe iwacu ni mu ijuru niho dutegereje ko umukiza wacu aho niho iwacu kuba twatwara rero mu bubasha ndetse no mu bushake bw'umubyeyi akaduha umurimo wo gutwara iyo si ntibidukuraho ko iwacu ari mu ijuru ndagira ngo dusoreze ikiganiro muvandimwe nashimiye Imana cyane urukundo rwayo dushingiye ku mafaze twagiye tunyura ya mbere n'iya kabiri n'iyindi tuzajyamo urukundo rw'Imana kuko byagaragaye yuko twarahemutse noneho yo urebe neza ngo niyo yazanye ubwiyunge izana naho twiyungira izana n'icyungo kirize ntabwo ariko twagiye kuyibwira ngo urumva rero urabona ngo wamaye umurimo w'ibyo waremye sinabiyobora nkora ibyaha none mbabarira oya nta karuka Imana yabivuze mu rukundo rwayo rwinshi niyo yazanye ubwiyunge icyungo niyo yakize amen ariko ngo niyo yabikoreye muri Kristo iyindi mirongo tutasomye ivuga yuko ngo Imana yiyunze natwe ngo ntiyaba ikitubaraho icyaha ubwo urumva rero kubita kitubaraho icyaha ubwo turera nkayo ugomba kuzabana muri rya juru ryayo yera na yasi nsha yavuga ari naho tuzayobora umuntu atazaba afite kukwera kw'Imana umuntu atazaba yariyungiye n'Imana muri Kristo Yesu ntabwo azaba muri iri juru nibyo rwose ntabwo azaba muri iyi si ntabwo azayiyobora ariko ababyizera ubu turimo turabivuga kuko kuri turimo turahishura turaba ibi bintu n'ubu ntabwo bigugwa kuko turabonye aho byabereye n'ubwiyunge bwabereye muri Kristo Yesu buzanywe n'Imana ngo yari ihari rwose kubera ko Imana yari ihari birizeye ahubwo mwaje tukazabana yo namwe wizeye uno munsi ko twazabana n'iyo yindi si nshya tuvuga twe turayireba mu buryo bw'umwuka umunezero twatangiye kuwufatira hano n'inshingano wazumvise twazitangiriye hano nibyo abantu n'Imana nibyo reka turagomba kuzabayo turi benshi amen nibyo rwose rero Imana ishimwe rwose ikiganiro cyari kiryoshye kandi kurikurikira birakomeza kuryoha ngiye nashimiye Imana kubw'urukundo rwayo twakomeje kuvuga ibihe bitatu sinzi niba namwe uko mwabikurikiye mwumvisha ari bitatu cyangwa ari bine kuko arahongera nkumva bisa nkaho ari bine kuko turimo turasoza tugira ngo noneho tuhereze abantu ikintu cya nyuma numvishije ari bine kuko urumva nk'icya kane kije noneho kivuga abazaba mu ijuru no mu gutegekera muri iyo si ko ari abakiranutsi bahawe gukiranuka kw'Imana kandi uko gukiranuka kwabonetse kuko umuvandimwe yaramaze kubivuga kwabonetse igihe Imana yatangaga umwana wayo ubwo tukaba tuvuga ko umuntu wese wizeye icyo gikorwa cyakorekeye ku musaraba igorogota ubwo uwo mwanya hitagabana umugabane w'ubugingo cyangwa umugabane w'ijuru ubwo tukazabana ubwo mu magambo ya make nuko udukurikiye akwiriye kwizera adashidikanya ko icyo gikorwa cyakozwe
gikorekeye ku musaraba muri Kristo Yesu, Imana ikiyunga n'abantu binyuze muri Yesu, tugafata gukiranuka kw'Imana nk'uko nayo yari ibazweho gukiranirwa kwacu. Byizeye gutyo tuzabana mu isi ishya dutegekane, ariko no mu ijuru iwacu naho tuzabanayo. Amen. Noneho umva akandi kantu nshaka kuvuga soza nanjye. Hari igihe kiremwa ry'umuntu no gutwara isi ya mbere, sibyo? Mbere y'icyaha hariho kugoma k'umuntu no kugwa kwe, agatakaza bwa butware. Hanyuma ariko hari n'igihe cya gatatu cyo gucungurwa k'umuntu no kwakira gucungurwa, sibyo? Umuntu ashyira mu cyiciro cya gatatu, noneho akiyunga n'Imana, akanahabwa umurimo wo kuyunga n'abandi. N'icyiciro cya nyuma ari nacyo dutegereje cyo kongera gusubizwa mu butware bwuzuye, umuntu agategekana na Kristo, sibyo? Ni faze enye, niko ngende mbona zumva nkurikije ikiganiro cyagenze, nizo numva Imana ihishura. Ni ibihe bine: igihe cya mbere cyo gutegeka mu butware bwose umuntu atarakora icyaha, n'igihe cyo kugwa k'umuntu akagomera Imana, ariko Imana igacungura wa muntu ikoresheje Yesu, ikiyunga nawe. Yamara kwiyunga nawe ikanamuha umurimo wo kuyunga n'abandi. Kuri twe niyo faze turimo kano kanya, ariko dutegereje indi faze yo gusubira mu mwuzuro wo kongera gutegeka nanone, dutegetse isi nshya izabaho. Ngira ngo ni ibyo byiciro bine twavuze. Kuba rero mu mugambi w'Imana kuri uyu munsi ni ukuba waramaze kwiyunga, kuri uyu munsi ni ukuba waramaze kwiyunga n'Imana, ukaba uri no mu murimo wo kunga abantu nayo mu nzira nyinshi uwo murimo ugenda ukorwamo. Hanyuma ukaba utegereje nanone kuzinjira mu wundi mugambi ukomeye Imana ifitiye abamaze kwiyunga nabo, bacunguwe n'imibiri yabo ihindutse, basubijwe nanone ubutware, bongeye gutegeka mu mwuzuro, bagategeka isi izabaho. Nishimiye kuba mu mugambi w'Imana. Nawe byakubera kandi n'ubuntu. Dushimira Imana tugiriye ubuntu muri Kristo. Ariko dusoza ikiganiro kubera ikiganiro gishaka kagaruka, mukomeze mubane natwe, mugubwe neza. Bye bye.